Emre Kızı, Nekuha, Vike General, Basa Sırdıti, Biyeguri Imana, Nekuha, Miyobozi, Waka Karere ka Bugesera, Bayobozi mwese mu nzego zinyuranye, umutekano, Polisi, namwe mwese bashyitsi bahire, Bakristu, nanjye nongeye kubifuriza yubile nziza kuri mwese. Turashimira Imana yubile ko dushoboye kuyizihiza uyu mwaka nk'uko Padiri Mukuru yagiye abikomozaho. Yubile ya mbere y'imyaka 25 ntabwo byashobotse kuyizihiza kubera ibihe twarimo bibi by'intambara na jenoside yakorewe Abatutsi. Ukaba rero ubundi buri myaka 25 twizihiza yubile nk'uko uyu mwaka tugenda twinjiramo twanatangiye turi muri yubile y'imyaka 125 ivanjiri igeze mu Rwanda n'imyaka 2025 y'ukurokorwa kwa muntu. Buri myaka 25 rero tugira yubile ari ukugira ngo ubundi yubile yakabaye imyaka 50 ariko hari abatayigeraho aribwo Kiliziya yahinamagamo kabiri. Twishimira rero yuko iyi yubile ya Paruwasi Ruhuha yaragijwe Mutagatifu Yohani Batista ishobotse uyu mwaka. Twayizihije neza, byaje guhura n'uko ejo twari dufite urugendo ry'umukamana ubundi twari twarateganyije mbere yubile na none y'imyaka 50 y'abakarizmatike barimo n'abahane Ruhuha benshi kuko umuryango wa karizmatike hano Ruhuha mperuko bafite imbaraga nyinshi ndumva n'ubu ngubu kandi ari uko mutarasubiye inyuma. Biba ngombwa rero yuko rero urugendo ry'umukamana kubera yubile twagize ku cyumweru gishize y'abakarizmatike Gahanga yubile nako urugendo ry'umukamana turushyira ejo ariko biba amahire kuko yubile mu by'ukuri twayitangiye ejo mu gitambo cyiza cya urugendo ry'umukamana rwa kidiyosezi ya Kigali ikibeho duhabwa umugisha Bikira Mariya ari nawe waduherekeje. Na ndumva hari benshi uwo mugisha batarawugeza no mu rugo bahitiye hano, nagira ngo mubampere amashyi menshi n'impundu abaperere twari kumwe ejo ikibeho bazanye umugisha mwinshi w'umubyeyi Bikira Mariya impamvu y'ibirori n'ibi byishimo turimo. Paruwasi rero yaje ari impano ikomeye muri aka karere ka Bugesera kuko na paruwasi ya Nyamata itarabaho. Paruwasi ya Nyamata ni muri 57 itaranabaho. Abakristu ba mbere hano bajyaga mu misa kuri Sainte Famille muri misiyoni icyo gihe yitwaga misiyoni ya Kigali. Murumva rero ukuntu iyi paruwase nyuma ya paruwase ya Nyamata mu Bugesera yaje ari impano ikomeye ndetse na ririma, akaba ariyo mpamvu rero turi hano gushimira Imana. Turashimira Imana imbuto yabibwe hano nka ya yindi ivanjiri tubwira ya mbuto yabibwe mu gitaka cyiza, imwe ikera 30 indi 60 indi 100. Imbuto y'ijambo ry'Imana
ndabibwe hano yabyaye abakristo benshi bimena bubatse uyu muryango w'abakristo wa paruwase Ruhuha bamwe babaye abakateshiste b'umwuga abandi baba bakora nabushake bigisha basangiza abandi ukwemera ababaye abayobozi b'imiryango remezo ababaye abayobozi b'imiryango ya Kiliziya Gatolika ingo za Gikristu n'umuhamagaro rero turashimira Imana nk'uko batubwiye abapadiri babaye hano batubwiye bageze kuri 16 ndagira ngo kubashobe kuza ngo twifatanye dushimira Imana baze hano imbere tubashimire abapadiri bakoze ubutumwa hano benshi mwibuka baze hano nababonye kuva kubaheruka bapadiri Kanizio w'amahoro bapadiri Onesfori bapadiri Valensi bapadiri Tofiri Kabanda mujye imbere hano bapadiri Biramahire ndababona n'abato babaye hano babibye imbuto barayuhira barayibagarira barayifumbira kaba ari imbuto nyinshi nziza dushimira Imana mu bampera amashyi n'impundu hari n'abapadiri rero batatu ariko ubanza harimo n'abiyeguriye Imana bari mu butumwa mu mahanga ngira ngo nabo baze imbere hano harimo imfura ya Ruhuha Padiri Claudien ni umuyobozi wa seminari nkuru i Kabgayi ni umurezi mukuru utegura abapadiri b'ejo Padiri Claudien mutuye Imana na padiri uheruka Donati muri iki gisharagati nibwo duheruka kugera ibirori nk'ibingi bikomeye ahabwa umupadiri undi ntabwo yashoboye kubana natwe hari rero nabihaye Imana 30 ho muri abashoboye kuza kwifatanya natwe muhaguruke tubashimire tubakiriza amashyi menshi n'impundu abiyeguriye Imana bavuka muri paruwase muze hano imbere barimo ababikira baba Saint Marite batangiranye n'iyi paruwase nabo bakoze ubutumwa bukomeye cyane n'abandi rero b'indi miryango inyuranye bahindukire ba tubashimire na frere murakoze cyane rero turashimira Imana kuri izi mbuto nyinshi zeze ahangaha zango za Gikristu ya miryango ya Kiliziya Gatolika n'ibindi bikorwa umuryango w'abakristu wano muri paruwasi ya Ruhuha mu bikorwa byinshi wagiye gukora hari iby'iterambere kandi Ruhuha nk'uko abadaheruka mwahabonye turashimira cyane ubuyobozi bwa leta nyakubahwa meya turabashimira n'ubuyobozi bwa leta kubera ukuntu uyu mujyi wa Ruhuha ndetse na Ngenda umaze guhindura isura ngira ngo bataherukaga hano mwibajije niba ari Ruhuha cyangwa ari ahandi turabashimira cyane ubwo rero ni ukuvuga ngo aya mahirwe
bakristu ba paruwase ya Ruhuha aya mahirwe namwe ntabacike uyu muhanda uzajya duhuza no hakurya mu karere ka Nyanza ukomeza Huye Butare ndetse no kwambuka i Burundi na Congo ni amahirwe akomeye ku buryo guhahirana no gutemberana ari amahirwe akomeye ngira ngo cyane cyane abato ibikorwa bijyanye n'aha hantu namwe dufatanye aya mahirwe ubuyobozi bwa leta butwegereza dushobore kwiteza imbere kugira ngo dushobore kwiteza imbere nanone bisaba ko tuba twunze ubumwe nk'abana b'Imana nk'abakristu nk'abanyarwanda ndagira ngo nshimire cyane uruhare umuryango wa Kristo hano Ruhuha wagize mu gihe cya sinode twagiye tubona amaboko n'ubufatanye bukomeye muri sinode gacaca nkirisitu hano umuryango w'abakristo wafashe ya mbere mu kunga abantu no kwiyunga kugira ngo dushobore guhuriza hamwe twubake igihugu cyacu twubake umuryango w'abanyarwanda uzira amakimbirane n'amacakubiri ndagira ngo mumfashe mbashimire cyane Musenyeri Andereya wayoboraga sinode arabizi hano twari tubafite abagabo n'abagore b'imena badufashije cyane bafite udushya tunyuranye amakinamico indirimbo imivugo yose ishishikariza ubumwe n'ubwiyunge ku buryo rero ni umusanzu ukomeye tubashimira muri rusange kugira ngo twubake umuryango w'abakristu wunze ubumwe urangwa n'ubuvandimwe ari nabyo biduha amaboko yo gukora tukiteza imbere kandi tugahesha Imana ikuzo rero iyo dusubije amaso inyuma tukamenya aho duhagaze nanone n'ikivi gikurikiyeho tugomba gutegura kugira ngo dukomeze kujya mbere nk'uko mwahisemo neza insanganyamatsiko mube urumuri rw'isi aho muri mube abana b'urumuri rwa rumuri twahawe tubatizwa dugahabwa inshingano yuko tuzakomeza kuba abana b'urumuri aho turi tugacyaha umwijima kandi tukazasanganira nyagasani itara ryacu ry'ukwemera n'urukundo bicyaka mukomeze urwo rumuri mugende mukongerezaho n'abandi ukwemera kwanyu kugira ngo umuryango w'abakristu urangwa n'urukundo n'ubuvandimwe ingoma y'Imana igende iganza hano murakoze rero kandi mukomeze kugira yubire nziza kuri mwese